Ni mu mudugudu wa Runyinya mu kagari ka Murindi mu murenge wa Kaniga ho mu karere ka Gicumbi mu ntara y'amajyaruguru y'u Rwanda havuga inkuru y'upfurwanya kwigendera kirwakunda Bernard waruhagarariye abunze aha mu kagari ka Murindi n'urupfu rutavugaho rumwe wegereye abaturage aha mu kagari ka Murindi bavuga ko bari mu rujijo ku rupfurwanya kwigendera bivugwa ko yabo yiyahuriye mu kigega cy'amazi natwe tuzi ko ari amayobera ntabwo twapfa kubisobanukirwa kugeza ubu turacyafite urujijo ntago twamenye ngo byagenze gute nta mpamvu rwose gutera kwiyahura ntacyo turi gutekereza kuko yarabanye neza n'abaturage nta mpamvu nge narinze no kwiyahura nta nubwo twabonye ko yiyahuye ngo yararyamye nko ku ruhande ngo aryamye neza bigaragara ko atashoboye no kujya mu mugozi yenda ngo yiture hasi ntabwo twabihamya ko yiyahuye twebwe numva abantu hano mu gikari bariho barajujura noneho nkingura hano ndabaza ntese muri mu bike noneho uyu mupapa ni wambwiye ati ntuzi ko hano mu kigega harimo umurambo ubwo nanjye nahise numva mfite ubwoba nyine mfite nifata mu mutwe harimo umurambo mbanza no kugira ngo nagasazi karara kazenguruka no yenda kaba karimo urya mugabo njye nkurikije ni njye wanamukuye muri kino cyo njye namanutsemo ndeba ahantu yararyamye hasi hamuguru ye yagarukiye ndeba n'umugozi bavuga ngo wari kumwica njyewe ko nabirebye umugozi wawe akazu ni kagufi ntabwo umuntu yakwiyahuramo ariko ndebye aho yararyamye hasi n'inkwitaho zari ziri umufasha wa nyakwigendera witwa Olinkwasa Bibian avuga ko bijya kuba yategereje nyakwigendera ngo mu ijoro ryose ngo bukarinda butandukana ngo atamuciye iryera ariko sinasinzi ntiyigeze nsinzira ndategereza we ndategereza mpaka babaye saa kumi n'imwe yabuze saa kumi mu masaha kumi na saa kumi n'igice imvura itangiye kugwa ngo baraza batubwira ko bamubuze umusaza sinzi ukuntu yagiye yatekereje ati se reka turebe no muri ibi bizu byose birimo ubusa turebe asubiye inyuma rero nibwo yahise ajya muri uru rugo rwo hirya ni uburyo bwo gushakisha gusa mbese asanga akoze ku kadirisha k'ikigega cyari gihari ubwo nimwe yamusanze turaza tubwira turajyayo twese ko twari turi hano dusanga umugozi uri hejuru nawe aryamye hasi dukingura akadirisha nuko duhita tumubona ajyamyemo ajyamye hasi yakomeje avuga ko kandi asize ibintu byose abisobanuye neza ngo kuko nyakwigendera umugabo we asize inyandiko yirage isobanura uko umutungo asize uzagaburwamo urupapuro ntabwo ndi kubyibuka byose ariko ibyo numvishemo neza numvishemo asaba umuryango imbabazi kubera ko hari ibintu yagurishije atabwiye umuryango akaba nanjye yansabaga imbabazi nk'umugore we ko ntacyo yigeze ambwira kandi mu by'urupfu rwe ko nta ruhare nabigizemo ko yafashe icyemezo kigayitse ariko ko yabonye ari bwo buryo ngo bwamuruhura ubwo akavuga imitungo isi yari ihari akavuga ko umwana muto yamose ari wowe uzamushingura njyewe yavuze ko ibindi bisigaye ari ibyanjye abakobwa ko bazabikoresha nyuma ku ruhande rwo mu muryango wa nyakwigendera bo bavuga ko bahejwe mu bikorwa byose byo gutabariza mwene wabo kandi ko inyandiko yirage bayihakana bakavuga ko ari inyandiko yo kuyobya uburari ku rupfu rwa nyakwigendera iyo nyandiko umwana umwe icyayi niba ari n'umurima umwana ngo ugomba kumushyingura naho iyo nyandiko ndayivugaho buriya iyo nyandiko kugira ngo umuntu aba afite amakimbirane n'umuryango ku buryo ageraho yiyica si byo ntabwo byumvikana ukuntu yaba afitanye amakimbirane n'umuryango noneho agasiga abagabiye abahaye byose akavuga ngo uri bunshingure n'uyu ahawe hari uri undahawe hari undahawe hari yasize abikemuye aho kugira ngo abasige mu baryana nk'uko bamuteye agahinda ubwo se urumva ako gahinda katumye yica yasiga abagabiye neza akaba agasiga atunganyije ibye yishwe njye nkurikije nuko narebye ahantu yari aryamye
mu kigega aho yarari mu byukuri ibati ry'ikigega n'umugozi wari umanitse hejuru umugozi uramanuka ukagera mu gituza uwo mugozi ugera mu gituza none se wakwica uhagaze kandi n'uwo mugozi ntabwo bawumusanzemo ahubwo bamusanze aryamye ni ukuvuga ngo ni uburyo bwo guhisha ibimenyetso umugozi urakora iki kandi aryamye hasi kandi aryamye neza nta n'umwanda yari afite icyo kigega n'abafite nka metero na mirongo ine bidakunda ntabwo bikunda iyo aba ari umugozi wamwishe bari kumusangamo ikigaragaza ko bidashoboka uwe ubwe umutwe we hasigara nka santimetero nkeya cyane kugira ngo ugere ku ibati noneho n'umugozi umugera ku gituza icyo dusaba iperereza ni ukubikurikirana noneho icyaha cyafata agahanwa cyangwa se agahanwa ariko kandi agahanirwa imbere y'abaturage ari kukubeshya hari ikintu azi k'urupfu rwa nyakwigendera hari n'undi uri kumurindi nawe w'umuyobozi nawe uri gutara amakuru ku muryango ibyo tuvuga byose bakabihererekanya kugeza n'ubu nubwo batwangiye kujyana n'umurambo kandi waribu yari yatwemereye kutugira umuntu w'umunyamuryango ugenda ku murambo kugeza ubu nta makuru tuzi bari ibyumba bageze i Kigali ntayo tuzi kandi hari abakuru mu muryango bagomba amabanga yose azwi n'uriya muntu mwari kumwe yari yamubwiye ariko amuvamo amabanga yose yari inshuti ye pe turabizi bari baturanye ariko twe kuva baduheza kuva yapfa nta wigeze nta munyamuryango wakandagiye ku murambo twagiye tugiye kumutiro ribi imaze gukora ibyayo ariko twe twaje nk'abanyamuryango njye nahageze mu gitondo naje gutundisha ifumbire mpinga hano nahazengurutse inshuro enye barimo gushaka batambwira noneho mbonye abo kwikorera ifumbire ngeze ku kagari hano babona uwo nari nabwiye ngo antundire ifumbire arambwira ngo nta budeyi afite ngiye kubushaka bamagara ngeze ku kagari ni data wacu nyakwigendera ni data wacu ariko nahazengurutse inshuro eshatu mazenguru nshaka abantu bo kuntundira ifumbire bandeba ariko barimo gushaka ni data wacu ari kukubeshya hari ikintu azi k'urupfu rwa nyakwigendera kugeza n'ubu nubwo batwangiye kujyana n'umurambo kandi waribu yari yatwemereye ariko twe twaje nk'abanyamuryango bakubeshye ngo njye nabumvaga igihe mwavuganaga ko nta cyondo bamusanganye ari mu mudugudu kandi bavuga ko yabuze mu mvura ko nta cyondo twamusanganye ntabwo ari ukwiyahura yishwe mbaza mudugudu ko mugenda n'ubuyobozi twebwe nimufatemo n'umuntu umwe w'umunyamuryango ngo agire icyo asaba yumve abwire n'abandi bihuha biveho mudugudu nawe yari yahejwe abo bantu bamuheje nawe icyifuzo ku rupfu rwa nyakwigendera muri rusange gisabwa n'abaturage baha mu kagari ka Murindi basaba ko hakurikiranwa icyateye urupfu rwa nyakwigendera ndetse n'inyandiko y'irage yasizwe ikaba yagenzurwa neza ko ari inyandiko y'umwimerere ubugenzacyaha ni ukubikurikirana nk'uko nyine leta y'u Rwanda tuzi n'ubundi kwikurikirana kantu ku kandi ku muturage wayo ubwo ibyo byose ni ibyari butwebwe abantu ntacyo twashobora kuko hari inzego zibishinzwe gusuzuma umukono bakareba ibimenyetso zabaye kuri urwo rupfu rwe bakareba niba ari byo koko icyo dusaba iperereza ni ukubikurikirana noneho icyaha cyafata agahanwa cyangwa se agahanwa ariko kandi agahanirwa imbere y'abaturage inyandiko yakagombye kwigwaho kandi ibimenyetso birahari byayigaragaza yari asanzwe ari umwunzi inyandiko nyinshi arazifite ntabwo babura inyandiko bakoreraho referanse umunyabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Murindi Mugiraneza Atanaze avuga uko basanze aho bivugwa ko nyakwigendera yahuriye ngo ko nabo basanga bidashoboka kuhiyahurira ngo ariho bahera nabo ibindi babiharira urwego rw'ubugenzacyaha RIB gukora iperereza ryabo nyuma y'uko nyine amuvuze ariko yari yamuvuze ku munsi ubanza akaba umugore we rero niwe waduhaye niwe watanze ayo makuru ko umugabo batabaraye atashye abivuga ku munsi ukurikiyeho nyine nibwo natwe twagiye nyine tujya gukurikirana
uko abaturage bari bamubonye bamusanze mu kigega cy'amazi ariko nta mazi arimo. Uko nabibonye binangiye nk'umuyobozi ntabwo icyo kigega ari cyo kwiyahuriramo umuntu yiyahura wenda mu mugozi ntabwo byashoboka. Kubera ko ni muri metero itagera. Muri metero itagera ku buryo ugiye no umugozi niyo waba wicaye ntabwo icyo umugozi wagutwara. Ku bw'ibyo rero kubera kutabisobanukirwa ngo umuntu amenye ngo yiyahuye kubera ko nta no mu bigaragarira amaso wenda nta mugozi umuntu yabonaga no kubutabona ko n'imiti wenda ngo uvuge ngo yayinyoye niyo mpamvu habayeho kuba haritabajwe inzego zibishinzwe zikaza gukurikirana ibijyanye n'umurambo w'uwo muntu. Kugeza ubu urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda rukaba rugikora iperereza ku cyateye urupfu rwa nyakwigendera Kirwakunda Bernard ndetse n'inyandiko yiragiye asanzwe mu mufuka wa nyakwigendera ikaba ifitwe n'urwego rw'ubugenzacyaha ngo nayo ikorerweho iperereza ndetse gushyingura nyakwigendera bikaba bizakorwa nyuma y'iri perereza. Janvier Kamanzi, BTN TV, mu Karere ka Gicumbi ho mu Majyaruguru y'u Rwanda.